turabangamye tuyobojwe inkoni nk'inka n'inka ntizigikubitwa ubura uyu muntu baramwishe bamwishe impfunira ntazihahira baraho baragaramye babikoraho iki abayobozi rimwe kabiri gatatu bamukubise bamuzi koko yavukiye hano hepfo bari batuye ntabwo ari ukubana ngo n'umuntu waturutse kimisagara mu cyangwa ngo yaturutse hehe ibyo byaba ari ikibazo n'umuntu w'inahangaha n'inka teresifika babahaye yo gukubita ntawe bagarukiraho kandi uwo bakubise ukabaza baravuga ngo ni umujura umujura ntajyanwa mu buyobozi turabangamiwe cyane ubu nta songa yaba ariho agaramye hariya yagendaga yari muzima nta songa nayo koze babizi hari ari umuntu wamwikaritsiye umuntu mu mudugudu muri uyu mudugudu ari havuka hano anarara n'umuntu umuzi wamara imiyoborere yayo twe turi kubona atari sawa kuko ntabwo urimo urafata umuntu utarize ukamuha kuyobora abantu ibi byose byo kurenganya abaturage niho bigenda bituruka kubera ko ibyo arimo nabizi abaye abizi ntabwo yafata umunyarwanda ngo ahundagure icyo dusaba ni ubuvugizi kagari ka Rwamara kayobore kazi ibyo kari kuyobora Rwanda abanyarwandakazi ba kunzi ba Jijuka TV twongeye kubasuhuza ni munsi tariki 29 Mutarama mwaka 2023 ni kumwe n'umunyamakuru Ernest Jijuka aho twagira ngo murayiyone ayo mashusho aho umuturage mu Rwanda akubitwagurwa bamukubita aho ni mu kagari ka Rwampara mu murenge wa Kigarama muri sekiteri ya Kigarama ni mu karere ka Kicukiro Kicukiro district nyuma rero yo guhondagurwa n'abanyerondo nk'uko mubibona bakamugira intere uwo wakubiswe byarangiye yitabye Imana imuha iruhuko ridashira ni mu gihe kandi abamuhondaguye nk'uko bivugwa babitugejejeho ubu ngubu barakidegembya ngibyo niko karengana nyine kari mu Rwanda cyagahinda ariko igihe kirageze ngo abaturage nabo batangire kwirwanaho ntago ari aho ngaho muri ako karere ntago ari uwo muturage gusa ni hirya no hino mu Rwanda ni make ubuzima bw'abanyarwanda bisa nk'aho byabaye zeru aho umuntu ava mu rugo tazi niba ari butahe aho bibereye ni Kigali ni mu Rwanda uwo musore akasiga ubuzima gusa kubera ko hari uwavuze ati reka mukubite ntabwo tuzi icyo yazize reka sinakubwira mu bashyizeho bagerageje gushyiraho ubutumwa rero kuri iyo nkuru dore nk'uwavuze ati imyitwarire ya bamwe mu banyerondo bakomeje kwica abaturage bizakemuka ryari gute muri iki cyumweru cy'imisagara abanyerondo bafashe ku ngufu umwana w'imyaka 13 bishe umuturage hari n'abarembe mu ngo bakubiswe n'abanyerondo ibi ni ibiki koko naho ndati ndakeka yabwiraga voda
yatubwiye ko tuyobowe n'agatsiko k'amabandi kitwaje intwaro n'amapeti ku ntugu. Ati ntore hamwe ntera hamwe abanyerondo dasoni bimwe. Hanyuma haze nyine ubutumwa ngo bwa Kicukiro District, mwumva uko banditse ngo bakekwaho kubigiramo uruhare bose barafashwe barimo gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe. Murakoze ubyowe wabyemera. Nuko rero bimeze nuko nyine umuyoboro wacu Jijuka TV ni ukugira ngo namwe abaturage mujijuke wa mugani mwirebere. Sishi umuturage si we wa mbere si nawe wa nyuma, byarabaye hirya no hino. Muribuka wa mukobwa wakubiswe n'abadasoreka sinakubwira, ubwo turabashyiriraho amashusho mwirebere. Ntago ari uyu nguyu wenyine, si ubwa mbere si ubwa nyuma. Ibi ni ibintu bikabije bigomba guhagarara, ariko ntago bizahagarikwa n'ababikora. Ibi bigomba guhagarikwa n'abanyarwanda bazavuga baho kugira ngo barebere niba abo abanyerondo abo baturage mbese nabo barwanye bigira inzira, aho kugira ngo bice umuntu barebera. Ibi rero bigomba guhagarika, bigomba guhagarara, bigomba guhagarara. Je ubwo byandenze nabuze amagambo, nabuze icyo mvuga. Ubwo nagira ngo namwe mwirebere, abagira icyo bavuga bavuga, abagira icyo bakora bakore, ariko aka karengane niko mu Rwanda abantu babizira. Nka John Ntwari Williams bakaba bamwica kubera ko gusa yavugiraga batagira kivugira. Ni ibintu bibabaje, ariko ni ibintu bitakagombye kureberwa no kwihanganirwa. Kamba sesere urombifuriza umunsi mwiza, ijoro ryiza, igitondo cyiza, ubwo naho butambira amahoro y'Imana.